gutera ibiti by'ubwoko butandukanye mu gihugu nicyo gikorwa ahanini cyaranze umuganda usoza ukwezi ku rwego rw'igihugu. Uyu muganda wabereye mu gice cyahariwe inganda Special Economic Zone, ahari hateraniye umubare w'abaturage babarirwa mu 300,000. Bose ubona bashishikajwe no gutera ibiti, isoko y'umwuka mwiza ibinyabuzima bihumeka. Nibibi ariko birise kandi umubare munini w'abaturage b'u Rwanda ukaba ukifashisha inkwi, amakara n'ibyatsi mu guteka no gutunganya ibyo barya, barasabwa iki? Ministre Vincent Biruta ayobora Minisiteri y'umutungo kamere ifite ibidukikije mu nshingano zayo. Birumvikana ko gutera ni ngombwa, gukorera amashyamba ariho ni ngombwa kugira ngo akure, ariko nanone tugomba kugabanya n'umuvuduko mu bijyanye no gusarura no gutema amashyamba atarera. Ibyo ngibyo bikaba bijyana n'indi gahunda nanone tuza kugarukaho mu kanya yo gukangurira abantu kuva kugenda buhoro buhoro bava ku bicanwa bishingiye ku biti, kubera ko uko tungana twese tugiye ducana dukoresha amakara mu ngo tugakoresha inkwi, ntabwo twashobora kubona amashyamba ahagije. Tugomba rero guteza imbere ibijyanye no gukoresha gaz. Ibi birabwirwa abaturage bo mu maboko magari, bakaba n'abafatanyabikorwa bimena mu guteza imbere igihugu bitewe n'uburyo bashyize mu ngiro ibyo basabwa kuzamuraho imyumvire. Icyakora iyo batubahirije ibisabwa biganisha ku iterambere, bigora igihugu mu kwesa imihigo mu gihe cyihaye. Ese aba baturage bitabiriye uyu muganda barumva akamaro k'ibiti bateye? Ibiti bituma n'imihumekere myiza, ikirere n'abantu, kandi burya n'ibiti bigira akamaro mu gutanga umwuka mwiza. Umuganda wo kuri uyu wa gatandatu wahujwe n'umunsi u Rwanda rwizihiza isabukuru y'ibiti n'amashyamba. Kubw'iyo mpamvu uyu muganda watumiwemo Minisitiri ushinzwe ibidukikije muri Congo Brazzaville, Madame Rosalie Matondo. Umuganda w'Abanyarwanda ni kimwe mu byamutunguye. Le Rwanda, oui, j'ai appris que c'est très vert. J'ai appris que l'aménagement du territoire. Nibyo mu Rwanda haratoshye, nashoboye kubona ku butaka bubungabunzwe neza. Uko kuntu mu Rwanda bakuru umuganda, byo rero ni umwihariko. Mu byukuri natwe twizize umunsi mukuru mpuzamahanga w'ibidukikije, ariko nta muganda tugira. Aka kantu nagashya mboneye Kigali amahanga agomba kwigira mu Rwanda. Ministeri y'umutungo kamere ivuga ku Rwanda rwihaye gahunda nakuka ko nibura ubuso bwarwo bungana na 30% bugomba kuba buteyeho amashyamba mu rwego rwo guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe, ari nayo mpamvu uyu muganda waranzwe no gutera ibiti bihagije mu gice cyahariwe inganda, kugira ngo nibimara gukura bizabashe kuzana umwuka uhangana n'ibyuka bibi bisohoka muri izi nganda. Igasabo Indera mu mujyi wa Kigali, ahakorewe umuganda rusange ku rwego rw'igihugu Special Economic Zone cyangwa se mu gace kahariwe inganda, niho hatewe ibiti by'ubwoko butandukanye byahuye n'umunsi u Rwanda rwizihizaho isabukuru y'ibiti n'amashyamba. Ndetse abaturage nabo murabona barimo barataha bavuye ku muganda, bagaragaje ko biteguye kubisigasira no kubibungabunga mu mikurire yabyo. Jérôme Munyentwari, Loyo TV.